Munyobore. Umukobwa arambwira aje kunjumba. Ntabwo ari umukobwa, ni umugore wanjye. Ni umugore? Umugore wande? Umugore wanjye. Iryo si yari n'umugore? Dore ngura n'ubundi, dore ngura n'ubundi. Wavaho ndakumena ugwo mutwe ndagwasamo kabiri. Nzigi, Nzigi. Komera cyane mu mwanya wanjye. Amahoro. Ewe data we, ariko iyi minsi ku rugo hano byagenze ute? Ntabwo byose, ariko nyir'inguru ndawuyibara. None se impamvu, reba, ndavuze ati kanze nzure mu mwanya wanjye nka Nzigi. Rebe, muri iyi minsi kano kayira nahoraga ndahakubona. Shabireke. Suzi ko napanze ubukwe bwa mbere bugapfa. Ibyo byo ndabizi. Tumiye birapfa. Ntereta n'undi nawe birapfa. Ubundi rero wa muhungu we, umukobwa uturukaga muno hirya. Ndashinzwe bya VUP ku karere. Bya VUP ku karere. Ariko ibaze ko buri gihe iyo mubonye sha ndakura imvaga mu byanjye, nabuze uburyo namubwira ko mukunda. Wahe? Sinzi mbega, gusa yimukiye inaha vuba, niba atuye kwa Kanyandekwe sinzi ahantu atuye, ariko aturuka hano anyura gutya ari kugenda, buriya nanjye gutya mba ndi kugira nimare. Ngaho noneho nshobora muboneho basi. Nyine nzetsa, umbwize ukuri, ni wowe waje gutegereza hano? Sekerebote. Oya, njyewe nzetsa. Uwo mukobwa niwe waje gutegereza hano? Njye ndi kukubwira ngo basi njyewe iyo mubonye. Oya, njyewe banza Kuvugisha oya byarananiye. Nsobanurira, uwo mukobwa niwe waje gutegereza hano? Ibyo gusa fasha. Twamukunze cyane mwabura muri iki gihe kandi ibikorwa bihari. Kunze noneho njye nahaye nuza nahaye rwatubyaye, namuhaye ikiraka ngo basi amungezeho mubwire ngo "I love you." Sha biramunanira, nawe ubwe yaramurebye aravuga ati sinanamugera n'imbere, none wowe kuvuga ngo None si Ese ubundi uri gufumba iki wowe? Erega n'ubundi nta n'umuntu ndi kwemerera yuko na wa mukuru wawe kaka mu bakobwa nawe ntabwo arinjira muri iyi Ngo kaka mu baki? Mu bakobwa. Ariko rero mbabariye nyine washiramo urufunguzo ugafungura, none se uri kubona turahera hano hanze, ntabwo Ingufuri tuzongera imwe si hubwo, dore imwe, ibiri. None si njyewe Mutanazica. nshaka kumenya impamvu udashaka ko twinjira mu nzu, nta n'iyo nzi n'impamvu tudashaka ko twinjira mu nzu. Impamvu rero reka nkubwire shaho, dore mwananiwe gushaka kare, abo mwakuranye bamaze kubyara inshuro itatu, none weho ngo unashaka gukomeza kuba muvunda ijyanje, ngo mushaka kuba murantesha umutwe ndi kubagaburira ntanabashoboye, reka da. None waturangira abo bagabo? Barangira abagabo? Tuba turangi basi baduhe. None si nta nubwo mubonaga n'abasinzi mwabuze n'abanywa tabi Ariko ibyo ni ingegera ariko n'ibigo. Papa, wagiye urashira mu gaciro, abagabo bafite umumaro barabuze, abadafite umumaro Mushake nibo bahari. ibicucu hasigaye muje muraba agerayo se wowe. Ikibazo ndi kwibaza, abakobwa muri iyi minsi bahari, uretse ceceka, reka kumvugiramo, uretse nyine ndi kubyumva. Ndabyusa. Wavuze nanjye ndakumva, nanjye reka nze unyumve. Uwo mukobwa ni wowe watumye uza kwicara hano? Ubanza ikindi ku kindi. Njye ndi kukubwira ngo niwe watumije. Aha, rekeraho. None se uwo mukobwa yagutwaye uruhu n'uruhande gute, k'abakobwa ko nzi ko bahari? Hari si nyoko yabyaye bangahe? Sindi dufite abashiki banje batatu. Ako bashatse? Bose barishakiye. None se iyo bashatse nzabakura ku bagabo? Ubwo none Abagore mwana. Noneho guca ndi kumwe nawe, wabona uwo mukobwa mugufashije kumutegereza. Araza se kubuje? Mundumeho baza, njyewe unyihera amafaranga njyewe ngwere. Ntaza aho atuye, ahubwo nagera hano mbwire twumvikane guhangahe, ariko umugezeho. Njye nazamukugezaho mu buryo bwiza, ko njyewe mfite technique, nta mukobwa wananira. Apfa ngo areko azamenya. Njyewe? Wareseriye. Njye namukugezaho kabisa. Yewe, ushaka ngahe? Nakubajije ushaka ngahe? Niyo wamba 10,000. Uzi ukuntu mba mfite ipfa ryo reba ngo kiriya cyana cya Ndayihurume hano hirya. Cyane cyane Ndayihuru. Cyabyaye akana se. Ingoma. Cyabarase. Ingoma. Nshaka kuzagira kukinjirira akana Enda bihambuka. Tumutegerezanye. Ngamutera. Tumutegerezanye nanjye nkwereke. Umva, reka Nimbona nkwereke. ari mwiza cyane ndamwijanira. Reka njye ngubwire. Nimushobora nzamwijanira. Uzi kuba waravukiye rimwe n'umuntu akabyara abana babiri, batatu, bane, shamwana utarapfundura ngo urabe basi niba girise zawe Naco ni zikora. ikibazo tumutege. Ariko Ndetse anyuraga hano, akunda kunyura hano muri aka kayira. Anyuraga hano afite ibitabo, afite iki kibazo. Rero njye twarahuye, ndamubwira ati. Uti sister. Ngakenga uhora hano. Umva se, uti sister wande wazanye ngakwakira. Abazanye kakiyo. Oya, ngo turishoboye. Nabuze icyo namubwira. Numva Tumutegerezanye. Numva ndarakaye. Oya, tuza tumutegerezanye. Njyewe uwo mukobwa. Yewe, nabwiye mu rugo ngo nindaza n'umukobwa mwishimiye, muzanje mu muryango. Ugeze. Ubu nanjye iryo sezerano narabibabwiye, ngomba kuzana icyatsi nicyo nza ndinjiramo. Igikobwa cyiza gitendeye. Abanga ikibugo kigeze ku gifite amabuno ga danje. Abanga ikibugo kigeze ku nka. Ingorata. Cyangwa Ngereye kwiryamira nkanananiwe pe. Nose uko mwaheze hanze aho bimeze? Yego data. Ngabe. Mu nzu yandesha. Bucu, byagenze ute? Winjira mu nzu se mutari mwabona abagabo? Abagabo se bakeka ko bajya mu isoko bakabagura? Nta muntu simwa weho. Ejo bundi ntago inturi yaje hano ngo reka igukatane, ntiwiyangiye. Amukatane, bajya kumukatana. Uri kumva papa, usibye kubeshya bajya Umusaza we kumukatana bakabanza singunguzira. None se muri kubona ko nje nzashobora? Dusanga abo twese nibyo ukeneye, wakuta n'umuntu akamaza yashaka amafaranga, uri kugwa kuki? Abo murashaka bose ibyo Uri kwivugishwa ngo birabareba. uraduhahira. Wakingura, ntabwo ukingura. Kiri kuricisha ibi. Nuri, zana icyo gihumbi rero, zana icyo gihumbi nkwereke. Igihumbi gusa? Zana igihumbi, nta kibazo, mumbaye igihumbi nturi ako ni cyiza. Akira, agenda guha n'andi. Uramba nabi. Nzanire wamuzana umuteruye, wamuzana umuhetse. Ngiye kwegera imbona. Biravamo, biravamo. Bite byawe wowe? Yanyobora. Munyobore. Umunsi ubwo wowe wageze hano gute kandi mbona utabona? Ndi mu nzira, ndi gutaha. Ugejejwe nande hano se? Ndi kuja mu rugo. Eh? Ndi kuja mu rugo. Gusa ubwo mu rugo iwanyu urahazi? Urahazi? Ni hehe se? Ubu ndonze aho ngeze, ariko unyoboye ukagira aho ungeza nahagera. Nose umuntu wakuzanye muri iri shyamba, muri iyi nzira nini? Nyine Ahantu noneho hasa nari ndi nk'aho ari gutaha, banzanye baje kumvungurira, birangira bangejeje hano. Tambuka ngo ufashe ugere ku muhanda byibuze, ntabwo uri bubone umuntu, ntabwo uri bubure umuntu rwose. None ngo kwandanduye hagaramye abakobwa babiri babuze abagabo mu karinda. Ese waturangira mu papa, ashobora uturangire, ndumva ibyawe byabaye indera ngo ntabwo. Ese ari kuva ubundi ko ari kuvangara? Ubundi mwakuno mudugudu rwose sanani jewe ufite abakobwa Ariko baheze kuba bafite bigutwaye iki? Cyangwa Abafite babahejeje ku oya, kuba mashyiga. bafite bigutwaye iki? Birabangamiye. Ngo turangira isoko, niba bajya kubagura mu isoko tujye kubagura, nta kibazo. Nese ubundi ko ari kuvuga ngo araduhahira hano, ninde udafite akaboko, ninde Ahubwo udafite, ninde udafite akaguru? Mvira no ku muryango. Ndanze. Ariko ubundi kuba aricyo wakinze, wakwegera umuntu akana Wakwegeyo. Kuba gaciro zikarinda Uryamye. nicyo mwandwara. Izo mfunguzo rero si umusama, ariko papa, ngubu wakomotse he koko? Nakomotse heza sha, uri kugira ngo ibwisha twajaga mu Ubwoko bw'ahandi. None se ubundi mbimenye waturambiwe? Mvuna muheto ndagaswa muhe igihumbi ku tuntu tworoshye kuriya amukozeho bitabikunda. Orara, dore ibitakosha, dore ibitakosha. Mfaze aramukomezanyije wa. Ewe, ndagasa. Orara, mbega iminyashi! Ni ukugoze ntari namenye kunywana koko, sikamujyanye ubwo noneho naruhiraga iki ngo nje kwicara nta nshuti z'abagabo. Ora oshara. Nose ubwo ubundi mu rugo iwanyu urahibuka? Ntukungirira ibambe, iwacu ni kure, ndabona narara mbageze. Nose iwanyu ni nka niba uhibuka? Iwacu ni iriya muri ka gace kakomeza amabuno. Ko ari kure. Ndabona narara ngezeyo, mumfashe. None Basi. ubwo biragenda gute? Mumbaho kurara. Aho kurara? Nzataha ejo. Ese ubwo birakunda we ko tugucumbikira? Nibyo nari Umuntu nafunguje dusanze mu babinyatse. Hmm? Nibyo nafunguje babinyatse. Urayobe. Ntabwo byoroshye. Witonze gatoya, genda gakeya. Usanga uhagaze gatoya aho ngaho. Makuru yiriwe se? Umusazi se kandi w'umukuru? Ntabwo ari umusazi, ni impamwe. Duhuriye aha hirya, mbona nyine sinzi ngo niba aragufunguza ngo abantu bamusiga aho ngaho baragenda. Rero ngo iwabo ni kure, yashakaga gucumbika byibuze mu gitondo twaba twamutegera agatara. Sinzi uburyo uri kubyumva. None se ko nsanze atarimo kugenda, ari kujya agenda ahirima ahirima? Ako chéri, wareka tukamucumbikira. Muga, bite byawe? Ni byiza. Witwa nde? Nitwa Yamamare. Yamamare. Iwanyu ni? Iwacu ni iriya muri za Komeza Amabona. Ese hano na he? Hano narindi gutaha, uyu mukobwa arambwira aje kunjumbikira. Ntabwo ari umukobwa, ni umugore wanjye. Ni umugore? Umugore wande? Umugore wanjye. Ujya se yari n'umugore? Wamugane twigendere. Narenze no kubarambirwa muteye. Nyine twigendere. Nta n'ubwo ariko. Ntabwo uzadukenera. Uzi ko uri umusaza utanatekereza, ntabwo kuvata abana banjye Uzagaho uyu bazanyereka muteye ibirori. Ibaze nawe, bakobwa mungana namwe, nta n'uwari wavuga ngo tata mfata sha uje kunywa agacupa. Ese washimye Imana kuba tutari Intebe twabyarira n'ahandi? zanje do mwarazimaze sha. Rero si ni ikibazo, tuzagura n'izindi mu isoko zirimo. Ariko n'ubundi mwamvira mu rugo. Oya. Ko n'ubundi nta Washimye Imana n'ubundi kuba unaragwinjiramo. Ahubwo urakinga. Ariko si cyangwa muri kugira ngo njesha mwamba, ndakubwiye ngo mwumvire mu muryango. Ute cyabana, hari ibyo bamuhaye tutazi. Yasaze. Ko ntari muzi Va gutya. ngaha nawe, va. Yego kuba mana. Va ngaha. Urakinga Iyangira ntuhave ariko. Uri kugira ngo nje Mwamvira ku rugo ubu ngubu Mva twumvikane, uyu mwana ngaho naje kwa nyina, turebe barasigara hano. Ujya uri n'umugore yewe kigore we nawe abandi bo Mbona atari kure. Kamagande naringiza ngo ni n'umukobwa dondare. Yewe bantu we. Akoresha kugenda ugwirirana, bite byawe? Nabonaga musaza waje da. Ko mbona kino kigenda kigwirirana ku bantu, bite? Dore uyu muntu Mushiki wawe duhuriye mu nzira avuye mu kazi, mbona agenda ahirima nyine, arambwira ngo ni impumyi, ngo ataha aha kure, ngo nitumucumbikire. Umuntu umuzanye nzi ko atabona, ariko yageze acyumva ko nyine sharaka imubwira ngo ni umugabo wanjye, nuko nguko mise mbona areba mbega umuntu. Ibi ngibi ni ibisambo, nibyo bigenda. Cyara hariya, genda. Ibi ni ibitekamutwe, cyara aho ngaho. Ni ibitekamutwe, mumeze mute se? Abantu ngaba baba barapfuye. Nabata muramu wanjye. Sasa se iki ngiki hehe? Uziko aba ngaba bazajya batuma n'umuntu atinya gufasha n'abandi bafite ikibazo. Ngo ni impumyi? Aje arakuvuye. Dore rero kugendera ku nkoni singikiri igiti yari afite. Uyu ni umuzanye, mushiki wawe niwe umunzaniye. Uri impumyi sha? Ngo ni impumyi. Eh? Ariko ntabwo mwa Iki ngiki si mwakimanga ajya kugifunga, ko n'ubundi aribyo Nawe bigenda byiba. Kandi ariko kazi. Nose ubwo nk'ubu yari agamije iki? Iki nicyo. Ubwishoro n'iki wari ugamije pe? Yewe. Eh? Reka nkwereke ukuntu ugiye kugenda. Chéri wanjye mbona baturuka Nyangwa. Nezera kugenda ahirima. Ariko Abagabo niba nibanaga kashaka reka kwiririsha ngaha, reka kwiririsha ngaha. Abantu ngaba. Ibi bintu nibyo byigize ibitekamutwe. Mbabarira bana. Waruje kwiba. Dore ngura n'ubundi, dore ngura n'ubundi. Ibitsina kandi avuye. N'uyu nguyu wabiteye byose, none wowe wabiteye. Yateye ibiki? Byagenze gute ubundi? Sobanura ukuntu byagenze. Ni wowe wanyoheje ngo ninigire impumyi ngo. Mwari kumwe mwese muri bisambo. Oya, ntabwo ari ukwiba. Ibyo nakubwiraga. Ntabwo muzi mabuja. Ibi ni ibisambo. Mabuja kuko kandi mbaye mabuja wawe. Ibi ni ibisambo, kubitaho. Uretse musobanurire wa mugabo, uretse Urareba umwanya utesheje umuntu. mwambabarira koko, ariko si Imana koko. Mwari kumwe. Urareba umwanya utesheje umuntu. Uretse cyagiye. Ibi byose ni ibisambo. Abana bambabarira koko, uretse. Abantu n'abatambika. Umuntu muzima yigira imbuga. Ntabwo muzi, ntabwo muzi. Uretse mbabwire. Uyu ashaka kwiruka, ufura ukuneka iki? Ushaka kwirukanka wambwa, ushaka kwirukanka. Uretse, uretse. Ni wowe ushaka. Nyine nawe utangiye kurara. Kongera yanjye birayiciye. Mwangegera. Umuntu muzima ungana nawe yigira impuhwe. Ubundi ubwo mwari mugamije iki? Uretse mbasobanurire bana, uretse ubundi Mwari mugamije iki? Ibi ngibi mubimbe bitambikanye. Reka twumve ibintu bari bashaka ngo bareke, twumve ibintu bazashaka. Uretse. Uwo ngabo nani wabonye uretse Icara aho ngaho umbwire ikintu wari ugamije. Uyu muntu duhuriye mu nzira uretse yabaye impumyi ngo Avuye. Mana we, natubwire ibyo bari bagamije bombi. Sobanura gira vuba. Mureke mbabwire. Mureke mbasobanurire. Base vuga vuga vuga. Kuneka akarira nta soni. Nyine cyangwa uwo atambutse jewe nabaye umuntu. Uyu nguyu yanyoheje arambwira ngo ninigire impumyi ngo aragukundaga ngo uri umukobwa. Tubasezerana amasezerano ambona inoti y'igihumbi arambwira ngo ngiki igihumbi. Azana ngiki. Aramba igihumbi arambwira ngo kino gihumbi ukijane ngo uriya mukobwa ngo uzamugire umugore wanjye. Wambe ngo uzamumbwire abe umugore wanjye dore Ese nani. umugore wanjye niwe mumusha Twari tuzi ko ari umukobwa. Uyu mugabo twahuye ari guhirima hirima nyine nk'impumyi. Yego. Buri mwana aje kwa nyina. None kwa nyina wanje karaha. Uje kwa nyina. Naha. Waje ahangaha ntabwo ariho kwa nyina. Iyi niyo sambu mama yambaye ntabwo naraswe na Okay, data. ngaho natwe duhereze yacu tugende nta kibazo. Kumva namwe muje kwa nyoko. Kandi ari hano. Duhe iyacu dutaha. Duhereze isambu yacu natwe Si tugende. wowe wanjye uko Ariko uwo mwana wimukoraho umureke tutabipfa. Wande. Muze niba umuntu yakubashe ujuje uratuza. Ariko n'ubundi sha naboroheye wavaho. Ariko zuri kuduhagisha ibiki. Wavaho ndakumena ugwa mutwe ndagwasamo kabiri. Ariko nibazaga uburyo impumyi igenda ikabakaba umuntu anywera ku mabere akora ku kibuno njye nkimajina ko ari uko atari kureba. Naho burya ni ubuhehesi. Yagendaga nkoraho nka gutya akora ku kibuno akora ku mabere nkagira ngo wenda nuko atari kumbona. Ari gushaka wenda n'ahantu yafataho. Naho burya bwari ubushinzi. Ewe we. Nibaza ibyo yari arimo byanyobeye. Ye. Kosha. Sasa wowe. Afande ni indaya. Ngo Ni indaya. Wanyoheje. Afande.